bavuye ahakomeye, bakoze ibikomeye, bavuze ibikomeye, amateka arivugira, barakomeye biragaragara. Kurikira ikiganiro Amarembera kigaruka kuri politiki n'abayo. Uyu ni Umuryango TV. Ndabashimiye abakurikiye Umuryango TV, reka mbasuhuza aho muri hose mw'iki gitondo cyiza cy'agasusuruko. Hari amafu. Ni umunsi wa nyuma twitegura guma mu rugo. Yego. Ubwo ikiganiro ni mu kibone ejo muzamenye ko twagikoze uyu munsi habura umunsi tuvuye muri guma mu karere. Ni mu kibone uyu munsi. Uyu ni wa nyuma. Uturere 8 n'umujyi wa Kigali ejo ni guma mu rugo. Reka dusabe Imana ihumugisha ibisambo biri kwiba abaturage bihendesha imyaka bigabanye. Ni imodoka se. Ni imodoka Nyabugogo babahamagara ngo kujya Gisenyi ni 15. Abo se ntituri muri guma mu ntara. Nyine mfa nabera. Barya binyuma kuma ariko iryo zino bise ntago bajya babura. Ntago babura aho bakorera abo ngabo. Reka rero turi mu kiganiro ibyakozwe n'intumwa, ntago muri mwenyine, ntange sindi jyenyine, ndi kumwe na mugenzi wanjye Karegeya Jean Baptiste Omar. Yes. Tugiye kuganira ku mudamu ubona hano inyuma. Karegeya, mudamu z'ubwenge bwinshi cyane, wize byinshi, umukozi. Agnes Binagwaho, Dr. ubayobora kaminuza ya Global Health. Global Health ikorera India ya Butaro. Ya Butaro. Babyite yabaye minisitiri wa leta muri Minisiteri y'Ubuzima, aranayobora umunyamabanga wa leta. Umunyamabanga wa leta. Mu Gifaransa mu Cyongereza niho bita Minister of State. Ariko mu Kinyarwanda ni umunyamabanga wa leta. Ubwo nyine urumva nari mfashe Icyongereza kijyana muri development cyangwa se development. Kwa kundi kongeraho shoni cyangwa cyakindi cyo kumuhima harya. Cyo kumuhima. Kongeraho shoni cyangwa ment. Development national nation. Ntabwo umunyamabanga wa leta. Anyway, niwe tugiye kuganiraho. Ni umuntu wize cyane, ni umuntu wakoze imirimo ikomeye, ariko nanone Karegeya twemeranwe ko afite n'icyo bita charisma politique. Cyane. Yize byinshi, yize cyane igihe kinini, ari umuhanga, yakoze henshi, mu mabodi menshi, yabonye ibihembo byinshi, yanditse byinshi, mbese ni nk'umugabo. Reka nyuma rero aka kananga tumugarukeho, tugaruke kuri Dr. Agnes Binagwaho. Tunabararikira gukomeza kucyumva n'ibindi biganiro byacu no gukanda subscribe ndetse no kubisharinga kugira ngo tujye tubana turi benshi muri ibi biganiro. Nongere mbasuhuze, tugiye kuganira kuri Dr. Agnes Binagwaho. Karegeya. Uyu mama mu bundi kera mu ntara hari aho twitaga abatebo cyangwa igikongoro. Abatebo yari igikongoro. Igikongoro ariko ubu irimo Nyamagabe na Nyaruguru. Ako buriya ko hateraga kandi bagaturira ishyamba. Ibitebo byose iki gice cy'amayaga n'Ubugesera bahunikagamo imyaka. Byaturukaga hariya. Kubera ko bari aho bakura ibiti muri Nyungwe. Uzayumva no mu ndirimbo ya Masabo bavuga ngo abanyagikongoro ngo namwe muraboha ngo ibitebo n'ibiki byose. Ariko abanyagikongoro icyo maze kubona, umunyagikongoro wese wageze i Kigali akajya muri leta baba ari abahanga. Erega n'uwo Masabo uvuga nawe ni umutebo. Nawe ni umutebo. Antuka n'abahanga. Ntabwo nanjye nabibonye maze turi gutegura iki kiganiro. Nibwo nabonye ko nawe ari bo perezida yabwiraga ati abanyagikongoro muri hano i Kigali igiye kubacyura maze mwubakira isoko. Ariko we ntabwo igikongoro bavuga ko igikongoro nako Nyamagabe bavuga yavukiye mu Rwanda Nyamagabe, ariko ku myaka 3 yarageze i Buruseli. Ntabwo rero uretse gato ntabwo navuga ngo ni umutebo, kuko nkurikije kugera i Buruseli ufite imyaka 3 wavukiye Nyamagabe, wumva byanze bikuze niwava Nyamagabe uhita i Buruseli, yabanje i Kigali. Karagenda muri twe ntawe utwite. Hasi umuntu yabyarira muri iyi studio. Umwana yavukiramo yazajya gukora muri CNN akabura kuvuga ko yavukiye muri studio y'umuryango. Ariko aho wavukiye warahavukiye. Ibyo nibyo. Nakabago. Nakabago. Nta gupfundikanya, nta kuvuga ngo byaje kugenda gutya nyuma. Nakabago. Ariko
yageze mu Bubiligi afite imyaka 3 afite 3 umuryango we ngo se niho yakoraga nawe yigaga ubuganga se umuganga urumva ubuganga babona umuhamagaro hanyuma ageze mu Bubiligi iyo usomye bakubwira ko kuva 7-6 kugeza 8-4 imyaka ngaho yatangiye kaminuza nk'ikambakamba wowe tujye twitangaho ingero wongera ngo woweho yigaga kaminuza kambakamba yatangiye kaminuza nge nkambakamba yewe gahunda ndenda bari babirimo ubu rero bari babirimo ko tuzakora umwana ryari bari babirimo urumva iyo ubaze nk'imyaka 7-6 kugeza 8-4 yenda ugerageje nk'igihe yavukiye ushaka kuvanaho 6 yenda ya primaire 6 ya primaire niba mu Bubiligi biga 6 ukagera muri 70 ya segonderi iyo ni ya segonderi ahubwo segonderi 6 ukagera muri 70 kandi ugashyiraho primaire 6 ukagera muri 64 kandi ugashyiraho 5 yatangiriye primaire ubwo ni nk'itanu n'icyenda icyo nzi cyo ni munsi imbere ya 60 gato ariko ntiwayimona niyo myaka oya umusirimu wabaye Burayi wavukiye mu mwana wavukiye mu rugo rwa dogiteri ankori Burayi ntabwo yagaragaza iminkanyari se yabaye ko gusaza ari iminkanyari nta kinamba yose nakareka kinamba gusasa ahubwo ntiyavomye nta gatobwe yidumbyemo nta muvumba yagiyemo ntiyacanye mu ziko nta myotsi yahuye nayo kuko icyo gihe Burayi nyirago za gaze zari zaramaze gutera imbere ntiyarahuye igikomeye yaba yaragize ni nko gutumwa muri alimentation ntiyanenyegeje reka ntiyacanye buji ntiyacanye kongi yize icyo gihe yizeyo medecine générale muri Université Libre de Bruxelles ubwo ni hano mu Rwanda bita abageneraliste nyine ubuvuzi rusange myaka 8 ariko yose tujye twumvikana hari abantu baba baravuditse reka bashaka bajye badukora ibyo bashaka imyaka 8 kaminuza yewe nanjye kuyiga primaire na irangije ntararambiwe kandi primaire y'ibintu byose umuntu yigaga mu ba Petro Nzukira ya primaire ho twanasomaga umwanya muri wabaga wo gukina karere none muri kaminuza ni ibitabo gusa niyo yizemo amazi 8 aragenda ubanza yarabanje guhiga amafaranga ho gakeya arongera muri 8 9 Rumanyanga yaramaze nk'imyaka 5 ahiga amafaranga kugeza 9 yongeye akubita indini yo yiga ibindi none haba yispecializa muri pediatry mu buvuzi bw'abana aho nyumvira ingahe 4 isanga wa 8 12 komeza akubwo ntabwo twashyizeho iya primaire ya segonderi iyo primaire yo tuyifata nk'iya bose kuko no mu Rwanda ofeture nko mu myaka ntabuzemo nka 25 tubonye 12 ya kaminuza ntabwo ararangiza ari ibindi yagiye yiga by'amacertificate no kaminuza yo yonyine ni nka veni oya umama yarize pe ntabwo wabirondora imyaka afite byibuze 30 wayivana mu yigeneye mu kwiga gusa mu gihe abandi akubita ibiraka bararambiwe agahita ajya kwishakira umugabo cyangwa umusore agahita ajya kwishakira umugore n'amezi 3 rurategura bavuga ko yageze mu Rwanda muri 9 mu kwezi kwa 7 yaza agakurikirana amasomo ya kaminuza nabwo mu buryo bwo kurwanya sida mu baturage yego yari yateguwe na Banque Mondiale niba yasomye neza ubwo nakuru kongera kwiga ama certificate afite nemeshe aho niho yanditse yakoze ubushakashatsi avuga uburenganzira bw'abana yagizaga teze ya doctora uburenganzira bw'abana mu kuvurwa cyane cyane abana bo mu miryango irwaye sida ifite Uganda niba twabisobanuye neza byanditse mu birimi byinshi ntabwo wabivamo ni byinshi icyagombye kumenywa byo ni uko uyu mudamu yarize kandi yize umwuga wo mu muryango
aranawukomeza ntabwo ubushize nibwo nakubwiraga nti ntabwo agenda ngo hivangemo ibindi ubuganga gusa yakurikiye kimwe yego hanyuma 2002 yayoboye CNRS urumva ko bihura amaze kudefanda teze ivuga ku burenganzira bw'abana ku buvuzi cyane cyane abana bo mu miryango ifite ubwandu bwa sida ahita iyo CNRS yarayikwiye ntabwo cyari muri CNRS navuga ko iki gihe CNRS yakoze akazi katoroshye cyane harwaruteye itabi ariko yarimo amafaranga yarwaruteye itabi kuko 94 hano mu Rwanda hahuriye sida ivuye Uganda ivuye Burundi ivuye Kongo zateze iyo dusanga zaje na Jagwa zose zirahura zaje niki karigero gaseke cyane ariko hari ubwo izubwoko nkabune butanu izo bavuza amavuta y'ingurube igihugu cyaratuye bucyane ikatwemeranwa ibyo sibyo abantu bavuye hirya no hino bahurira mu gihugu kandi nta gihugu cyavuyemo abazima 100%. sida yari hose nta muti nta rukingo nta n'ikigabanya ubukana anduka kwa Mujyomba ho hari nyinshi n'ubu kandi sibyo ku buryo rero ntago wavuga ngo abantu bari bahahuriye kandi bahahurira mu gihe cy'ibirori cy'insinzi cyo kwizihirwa ibiryo ari ubuntu nibuka ko mwajyaga gufata ibiryo babaha bya leta ukabijugunya y'amashaza akubuye abantu bajyaga kwifatira umuceri bagafata amashaza y'ibisate niko bayitaga bagafata amavuta ya usa urayizi ya usa not to be sold ya deve rya US bya wapise no mu mabutike yasagagamo menshi icyo gihe byo igihe cy'insinzi ndabyibuka abantu babaga bizihiwe muri ntuza gatoya muri niba ari filozofi niba ari iki twabyigishijwe na Padiri Kayumba avuga ngo iyo habayeho ibihe byo kubura urukundo iyo akanya kabonetse none rugarukana umuvuduko umurego ahuzare nk'amafaranga yabuze uwabyitwigije niba rero niba ari iki ibintu nk'ibyo na wa wundi witare muri ami yitwa nde Lauriane nawe yabyitwigishijeho mu isomo rya morale avuga ukuntu niba habaye ibihe byo kubura urukundo akanya kakaboneka kandi koko umuhango urangiye ndakubwiza ukuri aho twiga i Nyanza abantu twahize amezi 2 ariko haramaze kuba nka divorce urugo rukishinga mu by'ubwo bibiri divorce ikaba hari n'umuntu wavuye hanyuma bahavuye bamaze kugira inshuti 3 kandi byose barakoze barageze ku ngingo zose mu gihe oya baheraga inyuma mukabaza mukabana mukamenyana mu gihe bisanzwe umuntu abandi bakundana imyaka 5 ariko mu mezi 2 hari ibintu bibukabona nyine hari n'ibisigisigi by'ibyo byose ariko izo ngo z'icyo gihe hari nizakomeje hari n'amakupuri 10 n'ubakibana uzarebe nko mu Rwanda yamenyanye muri ayo mezi 2 urugo rwaka inguzanyo bakubaka inzu y'ibyumba 9 n'urupangu runini kandi afite umugore umwe n'abana babiri cyangwa bivuga iki watse inguzanyo y'ikintu udakeneye ariko bura n'ihungabana twaraye mu bihuru twaraye mu bigunda twatuye muri nyakatsi oya igipangu ugashyiramo na piscine kandi ibiyaga bihari ugashyiramo ikibuga tagira amazi byose ugashaka byose ubigira iwawe hari umukirenze muri Kigali afite inzu ifite etage imwe na lift izamuka ascenseur bira n'ihungabana ryo kuba mu bigunda igihe kinini kwa mu mashyamba noneho muri za nyakatsi kafata gato cyangwa ubonye icyizere n'uruvuga ngo ruraza urukundo ubundi burayi cyaza gato iburayi inzu zaho aba ari ibyumba byinshi 2 cyangwa 3 nkuko turi gutuza imiryango ariko twagombye gutura ariko hano ibyumba 7 8 nawe rero ayobora CNRS icyo gihe hari sida ikaze cyane yica abantu nta muti urabizi muri pavio ya CHK sare bayitaga sare 4 ni 4 ariko
si ukatre ni 4 ariko ni 4 ngo ari muri 4 ngo ari muri 4 ari muri 4 iyo mvugo ariko uziko bitakibaho ba urumva muri 4 babona gutazakira nda hantu bashyiragamo abantu ngo bisoreze ubuzima hari ukaga publicité kavuga gati murumva mwabana mwababyeyi mwe rwose ntihazagira umuntu uzasambana murumva abantu batanu maze guhamba nkabasigaranye n'undi umwe uwo nawe akimara kubivuga ashize icyumweru n'uwo barapfuye babaye batandatu irongo intuza yari izi igihe bamwe rero bayita amarozi abandi bayita iki ibindi ari umurengwe nta dukingirizo duhari n'imyumvire yo kugakoresha ndibukaga publicité kambe publicité ya mbere y'agakingirizo yari umushumba uri inyuma y'inka bavuga ngo ngiye ngoresha agakingirizo kaza yimyinka urumva n'uburyo bwa communication no kukigisha bakambikaga intoki ngo ngushyira mu urya noneho n'ugiye kubikora akakambika intoki byarananiranye na metodology yarakosoka hari n'ikibazo icyo gihe mbere ye niba ariho habanje za projet San Francisco zikora ariko zibura n'abantu bazifasha kwigisha hari umugabo umwe wigeze gukomera mu bintu by'ubucuruzi yari n'umunyamakuru Virgile niwe muntu wagerageje kwitanga batangira kujya bamwita Monsieur Capote kuko niwe wigishaga imatsiri yo kurwanya sida nibura afite metodology isa naho ijya guhura n'ibindi abandi badushyiragamo amabanga ukugenda uhishahisha nibyo nakubwiraga fata icyapo kimanike ku muhanda ufata umushumba ari inyuma y'inka afite kapote mu rutoki ugiye gukoresha agakingirizo kajya ngo yimyizo voilà ariko nyuma byarakosotse baba bamaza n'agakingirizo nyine hagiyeho komisiyo abari urwego ruri hafi nka ministeri hanyuma ikindi n'amashami mu turere uretse communication kuri sida habayeho no gushaka ko abantu abayirwaye batanga ubuhamya yego batanga ubuhamya nabwo zanuza haje ya yindi LP plus urugaga rw'abayirwaye batanga ubuhamya bwuzuye nta pfunwe kuko icyo gihe mbere hari no yirwaga gahera mu nzu hari uguhera mu nzu hari ugukomeza kanduza abandi batabizi iwacu rero iwacu tugeze gucumbikira umuntu wirwaye ntabizi imanza yari inshuti ya mushiki wanjye ariko ntiyavaga mu nzu uramusoza se oya ntabwo nakunda kuhagera yari mu gihe cya ya myaka y'intambara mu rugo yari hari oya guma mu rugo twari dufite muri tampo zone tampo yitwaga iki yari guma mu karere habaye tapo ntabwo nakunze kuhagenda cyane ariko umuntu uzi ko manza byararinze manza aho yabyamaga ari naho byarangiriye abandi barahunze ntiyagenda atabishoboye ndamwibuka rwose yahoraga aryamye ariko urumva wari uvuze ngo naramusoje ntabwo nahagendaga kenshi kandi inzu yacu ntabwo yari nk'izi ngizi ntabwo wabikoze n'ikimenyimenyi tuza urumva rero bakarwara bagahera mu nzu hari n'abazaga rwose bikitwa ibindi hari n'abayandiraga i Kigali bagahita bagaruka cyane urumva Seneresi ikindi cyiza yakoze kwingoma ya Binagwaho ni ukumva neza uwanduye n'uwarwaye aho batandukanye voilà kubyumvikana no gushyiraho uburyo bwo kwipimisha no kwerekana ko gushyira uburyo bwo kugira ngo umubyeyi uyirwaye abyara umwana muzima ntiyihebe n'umwana uvutse ntahabwa akato ngo uyu mwana ashobora kuba arwaye sida bashyiraho uburyo bwo uwo mwana avuka koko ari muzima iki gihe ni nabwo navuga ko haje n'imishinga myinshi ifasha mu bijyanye na sida harimo amafaranga yari ahari amafaranga yari ahari reka nkubwire hari igihe mbere yaho hari undi mudamu twari tuziranye azatubwira ati ko hari amafaranga yo guha abantu barwaye sida mwakwiyandikishije tutayirwaye se ati ikigezi se suko mubona amafaranga manza byari muri 2000 juste iyo komisiyo itarajyaho yes tukora gashyira hamwe datu amafaranga tugeraho yaragenewe abarwayi tuzasubiza gute twari turwaye mu nyandiko twari turwaye yari harimo amafaranga icyo nkubwira sida yahoranye amafaranga usibye ubu ngubu muri nta ikindi gikomeyemo kwari uko mu gutandukanya iyo concept y'abanduye n'abarwaye abarwaye bari bakeneye kwitabwaho kwabwo nk'abantu batangiye kurwara ariko n'abanduye
bafite inshingano zo kudakomeza gukwirakwiza ubwandu kutavangavanga ubwandu hari ubwandu wagiraga ngo watera ubundi bavuga bwaturutse hehe na hehe kubikivanga buriya ngo hari marike wanduraga uko ugenda uvangamo izindi umwe akaguha delita yayo cyangwa yabayeho ariko ikaza ari igikatu urumva icyo ni kimwe ariko ikindi nanone bakarinda abazima kudakwirakwiza ubwanone nabivuze no kwigisha utabuvangavanga bakaba materiel didactique yego na nuza no gucunga na management y'ibyuririzi ibyuririzi didactique nka materiel ariko byibuze abatanga buhamya bariho yego nge nitwaraga gutya narigaga nakoraga gutya byagenze gutya nge nakoraga gutya byagenze gutya nako k'ibyuririzi nyine kumenya kubicunga kuko habaga ibyuririzi bitandukanye ku bantu banyuranye no kuri za delita na za ramuda bafite anyway iki gihe rero haje n'imiti nacyo ni cyiza yoroshye ubukana ariko ampe nyuma imiti yoroshye za RV yarafashije cyane no yari ihari ariko accessibility kuba yaratangiye kugera no mu turere noneho no gupima nicyo kintu cya mbere depistage kuko mbere ya 2002 y'icyo gihe cy'uko komisiyo yibaho kwipimisha wazaga kuri San Francisco hano aha munsi ya Kristi hano munsi ya Kigali muri amazu ya Croix Rouge iki gihe abagiye kurongorana bakora urugendo abagiye gukora ubukwe iki gihe noneho batangira gupimirwa mu duce twabo icyo gihe cya San Francisco wazaga kwipimisha ibisubizo ukabona bukeye hari n'uwazaga rero mu gihe gitegereza ibisubizo nijoro akarara yongeramo indi cyangwa se anayicirira yari buzima noneho ikomisiyo igiyeho mu turere bakahapimira kandi ku buntu nta rugendo wakoze byari ibintu yari komisiyo yazigiye rero yaba agiye gushyingiranwa avuye muri iyi komisiyo akazi yayikozemo yaragahembewe yararemewe aba PS minisitiri wa leta umunyamabanga wa leta uhoraho icyo gihe ntabwo yabaye wa leta PS NPS permanent secretary yabaye PS ni nka gitifu w'akarere ariko wo hejuru ni gitifu wa ministeri gitifu wa ministeri haro bagira se PS ni gitifu wa ministeri uwo bita harya ngo ni budget of chief budget n'ubushinzwe burya ari sinayo gusa ko abashinzwe n'abakozi bien sûr nabo bagenda budget wareba policies akareba igice cya politike ariko n'abakozi abareba kubera ko bagendaho kashi agomba ko gire za kashi zijya ahagomba ikitagendana nawe neza muri policies ziwe na politike ye ubu ngo aramubwira ati harya mu rugo urahibuka cyangwa tuguherekeza cyafite ababyeyi cyangwa itongo ry'iwanyu rarizi ubwo rero aba PS wa sante kuvana muri 2008 kugeza muri 2011 ahangaha nabwo hari ibikorwa byinshi harimo continuité y'ibyo yahozemo muri CNRS byagomba nabwo gucika intege ariko iyo komisiyo iracyabaho CNRS oya imbeba zarayiriye oya ari komisiyo izagira igihimara hagira ubwandu muraburwanya mu gatanga tageti zanyu aho bugereye yasize turi kuri 3% ko ndiko ndamara ko icyo gipimo byagije barayisheshe uyasubusesa ni projet irangira harya ari komisiyo komisiyo ahubwo zagiye zihuzwa nka kuri ahubwo habaho ibintu byo gupima amaraso byo kuvoma amaraso gutanga amaraso transfusion sanguine iki kigo Tom Close ayoboye yego ahubwo birashoboka bagiye bahuza ibigo n'ibintu utamenya byinshi guhuza ibigo ubu nacyo cyarahujwe yego cyangwa se cyaba departement imwe cyabaye departement imwe cyagiye muri Arabie departement imwe nibyo twavuga izo service kwabagaho bya malaria ibya tuberculose ibya tuberculose ni igituntu biri muri ntozi biri muri Arabie none ubu biri incorporé mu ahatangirwa serivisi za santé zose nibyo iki gihe 2008 na 2011 RBC yari itaraza yego kuko ministeri zari implementingaga wasangaga hari CNRS
imeze nk'isako yabaga nayo nka minisiteri ariko minisiteri zarakoraga polisi zikanayishyira mu bikorwa. Yego. Bimwe hari byo seneresi ayo makomisiyo cyangwa se ibyo bigo za amaporogaramu yakoraga ibintu bitari mu buvuzi bw'ibanze wasanga muri santere de sante, ariko kuri iyi saha muri buri santere de sante mu kigo nderabuzima wasanga uwita ku barwayi ba sida, uwita ku barwayi bo mu mutwe, so urumva byabaye incorporé muri serivisi za minisante na RBC. Yego, arayiyoboye arayibyimbye budget ya minisante muri ministeri. Buryo ubundi rero n'umuhanga bakaguha umuntu nk'uri yari ukuntu uvuga uti nsikiye gato cyangwa kumwe gufatira mu kibuga kuko ntabwo yatiza umukino ahita ahamagara. Oya, impamvu ngira ngo wenda uvuze gutyo nuko 2011 ya ministeri yahise yibera ministre, ariko c'est toujours une continuité. Bimwe yarashinzwe budget gusa agiye noneho no kuba politike yabyo akaba umuhanga mu gushaka kashi cyane. U Rwanda ruri mu bihugu bitigeze bigirana ikibazo na Global Fund, haba mu bikorwa byakozwe haba mu biki, kandi na Global Fund Intrahealth donc ufite domaine ya santé nigeze ibura umuterankunga, abantu barakora kandi abaterankunga bafatika tujye tubimenya santé yarakoraga cyane. Ufite na ngira ngo no ku rwego rw'isi ingoma ya Binagwaho yatumye u Rwanda rugaragara neza, impfu z'abana ziragabanuka, iz'abagore ziragabanuka, bapfa babyara bari munsi y'imyaka 5, haza abajyanama b'ubuzima, noneho ahantu kuri izo mpfu z'abana abajyanama b'ubuzima bakamenya gukurikirana umugore utwite, bakamenya kuvura malaria ku bana bakiri bato, abajyanama b'ubuzima ibyo byose kandi nabo barahembwa buriya byose ni amafaranga uyu mudamu yaneguse. ni nk'abunzi bo kwa Businge uretse ko batabayeho kimwe n'abajyanama b'ubuzima. Oya, kwa Businge barakena, abunzi kwa Businge se hajya barahembwa, abajyanama b'ubuzima bafite amafaranga. Iyo urebye n'ibikorwa remezo ngira ngo kandi nabo ntiyari kuyabura n'ukuntu kubura uburyo bw'uyabatekinikira kuyashaka ni ibintu biyigize. Udimwe imibare ari muri statistique z'u Rwanda, ari z'urwego, ari za Banque Mondiale, santé, domaine ya santé mu Rwanda yagaragaye neza, yari imeze neza. N'abaganga bari bafite icyo bita ngo PBF, ibikorwa ishimwe rishingiye ku bikorwa bakoze, kaya yose yari amafaranga y'abaterankunga nyirango. Yego, ariko igihe cye ubuvuzi buhabwa bugira hatanga ubuvuzi bufite karite, bufite ireme. Ku ngoma ye abaganga bahabwa agaciro, nibwo haje ingaga, uribuka urugaga rw'abaganga, urw'abaforomo, urw'abafarumasiye. Bamwe barushinja ko irondo rivanze n'ibisambo. Amafaranga babaca ari amafaranga si menshi nuko bayaca umushomeri. Ni nkuko RMC isaba 20,000 umuntu ushaka kwinjira mu itangazamakuru. Kirandi cyagombwa kizaguhitisha ariko se urayakura he ushobere umwuga ubu ufite cyangwa ni nkuko umuturage yabwira igihugu ngo ntazabona sekire irangamuntu. Izo ngaga icyajemo amafaranga cyari kimwe kuyaka abashomeri, icya kabiri gukoresha ibizami, kandi kaminuza umuntu yizemo yarabimukoresheje, noneho ugatsimbwa iby'urugaga. Ariko buriya nuko bidasobanuka, uru rugaga ruri muri gahunda za policies mu bijyanye n'ubuzima muri East Africa. Ni ukugira ngo uwatsinze ikizamini cyane urugaga rwahaye icyangombwa najya i Burundi ntibimusabe kuvurayo, ntibimusabe ko yongera gukora ibizamini, najya Tanzania, najya muri East Africa. Ni ikintu gihari, nuko enda bidasobanuka. Minisiteri ya East Africa nayo imbeba zayiriye itarasobanura ibintu byose. Bivuga ngo hari ibyo ugomba iyo ugiye muri brokini, ntabwo mpamye ko urusenda turya hano ari rwo Nyirangarama yohereza mu Burayi, kuko requirement zaho standards zaho ntabwo ari bizaha. Nabyumvise ni nk'ibijyanye n'abavoka. Niba nk'Inyange ikoze ji kugira ngo igemure muri Kenya, mbere byasabaga ko yakora iyo mu Rwanda igakora n'iyujuje ubuziranenge bwo muri Kenya, mu gihe Kenya ifite ubuziranenge bwaho. Ako niba dukoze block bazicara bavuge ngo ji
yenda ji ya pome yujuje ibi igomba kuba yujuje ibi kandi hagomba kuba harimo pome isukari standard ni ngombwa n'aba baganga rero nabo it's the same ni kimwe nabo nabibonye n'abavoka ushize ndi Nyanza ababwavoka mu bindi bihugu byinshi za Chad baraza kugira ngo babone standards ziri bamwe ngo bize common law abandi bita civil na pratique batayizi none benshi baza kwiga Inyanza kugira ngo bagire za standard isi uburyo bw'imiburanishirize uburyo bwo gushaka ibimenyetso uburyo nibyo nabyumvise standard ni ngombwa ariko aho abanungunika muri ubwo rwego ni ukuba ikizamini cyo kwinjira mu rugaga kiba gikomeye kurusha icya kaminuza ahubwo njye ikintu nabonye ziriya kaminuza zigenga zigisha ubuganga ushobora kujya uvuye kwiga mekanike ugahita ukomezanya n'ubuganga ariko uranyibukije ari umuntu ngo wari warize normale noneho ajya kwiga igitwe yiga ubuganga avuyeyo icyo gihe yahise ajya gushingwa manza niba ari mituweli cyangwa ni nk'ibi turi kuvuga muri ku Kigeme uzi ukuntu byarangiye ubu ari mu rubanza yateye umuntu urushinge ahita abikirema n'ikiremba yamuteye adaterwa baraburanye ubu bari mu bujurire uwo muntu bakora ubushakashatsi nyine oya nuko bari butundi tuntu ubushakashatsi nyine mu bushakashatsi nakoze nubwo ntabitangaje bikiri mu nkiko nuko nasanze background ye nta santirimo oya naho yari umwarimu wa primaire ajya igitwe ya myaka ingahe 3 aba umuganga aragenda abaye titeri atera umusaza urushinge koco yaro twiganye warangije nawe twaragizanyije muri normal aragenda ubu n'umuganga ukomeye arafura ariko we ntazabikora n'umuhanga ariko buriya reka mu urumva aribyo byose nuza muri ako gaciro binagwaho yahesheje abaganga hajemo no kugabanya amashuri ya infirmiere muri secondaire kugira ngo yavuyeho burundu uraza kubivuga nibyo mvuga nyine ni za reforme yazanye infirmiere muri secondaire ishiramo ku buryo iby'ubuganga byiga ari uko ugiye kaminuza ariho hajemo nibyo byose kuko nta background urumva we urumva ikibazo cyajemo yashatse gukora nuko ngo ni ikipe y'amabaron d'or gusa ni ikipe yari yigeze gukora harimo ba Beckham harimo ba Zidane harimo ba Figo ariko birimo biravugwa ko amashuri none ashobora kongera ni nkuko afata igisirikare ukakigira abagenerali gusa twaje gusanga izi poste de santé turo dukwirakwiza nta ba infirmiere bafite ubu kuzikora aho dufite sibyo ni nk'uri kuvana droit muri secondaire sibyo ukava mu muntu azayiga ageze muri kaminuza ikintu tize mu ntangiriro burya ukiri mutoya ukiri fresh mumenye uko bafata umurwayi umuntu waragije kaminuza kujya kumubwira koza umurwayi n'uwo mutima bari abana bigaga infirmiere karege barigaga n'umuco wa kiganga ukabaho akoze mu bigo birimo bari abana no mu bananiranye ntayo wasangaga nge nakibayemo nabaye mu buyobozi bw'ikigo cya infirmiere imyaka irenga 4 narabirebaga rero agahora akamenya no kurara nagiye kubyita irondo izamu kurara izamu bakamenya iyo patience kagenda ntiwasangamo wataye ikigo ntiwasangamo wataye ishuri ibyo rero nabyo biri mu bintu navuga ko kuvanaho infirmiere yari polisi ari ukuntu mu Rwanda buriya umuntu bamuha nk'agace akamera nk'ukikebeye yenda abandi ntibanabitekerezaho mu ngaruka zirambye sha infirmiere ntabwo zari kuvanwa mu secondaire oya sinzi ukuntu bivuze ngewe mbona ko hari igihe ahubwo niba aca abandi muri humye kugira ukumva ikintu ngo cyemewe nk'ukuntu nk'uwari wazanye wa musoro w'ubutaka cyangwa kuvuga ngo inzu y'ibyumba ingana gutya izagisora ukumva byaciye ukabona byageze kuri tere uriyaho uri ikintu cyumva amafaranga cyo yaba ari gahunda ariko nk'iyo guhagarika kuvana amashuri y'ubuvuzi Minisante yagezemo akoramo ibintu bikomeye isuku mu bitaro kwagura ibitaro babwirwaga nuko binuka kuvana ku bwa nta ukuri ryayo
nibwo hatangiye kuza isuku mu bitaro nawe arayikomeza nibuka ko yashoboraga kuza yakora ku hejuru y'akabati yasangaho ivumbi muri bya bibaraga by'umurengera afite agahita yirukana directeur w'ibitaro. hari publicité yajyaga ibaho manza rero n'umusaza uherutse gupfa mukesha twari yavugaga icyapa cyo kugitega utazi kugitega akabaza ati ko shaka kujya ku ishuri ry'amaposta hari ari meteo niko hitwaga bati ibyo biroroshye wowe ugiye genda muri bisi ya Nyamirambo nugera hanuka ubwire shoferi kuvamo hanuka ubwo ruvuga ngo ndi munsi ya sehashika nugera hanuka ubwire convoyeur kusigara kuko nicyo cyaharangaga nugera no kuva haranuka urumva byose rero yarabigabanyije isuku ntawe kurya yari yasize yarayikomeje ariko yazanye amafaranga menshi niba ari hisi yari yigeze niba ari uko ari umudamu niba ari uko yabaye urayi cyane yazanye ibifaranga niyo ukorana niyo uganire n'abakozi be akubwira ati nk'iyo waganiraga n'umuparteneri agasanga wadekonnye yaragushyigikiraga kumwe dosiye urayicuritse usobanura ibintu urabicuritse arakumvise ariko turumva ni akantu gato kajemo akagushyigikira ati ibintu wari uvuga nibyo ariko reka tubigire gutya tubihe uno murongo ariko umuterankunga yagenda akagucamba akaguhamagara cyane mugatongana namumenye ngira ngo namumenye 2004 turi gusezera umuntu wari ukuriye UNICEF icyo gihe bwo yarakiri muri ya seneresi tuvuga amafaranga yabagara yazanye izo za UNICEF zitanga amafaranga mu miryango y'urubyiruko twirwa twigisha donc icyo gihe twari kumwe muri cocktail ubona ko ari umuntu uzi ko negotiate uburyo twasezeraga uwo muntu wa UNICEF nibyo nakubwiraga ngo harimo diplomasi nyinshi afite charisma politique yes afite umuhamagaro uburyo uko ateye ntabwo yanegosiye ikintu ngo gipfe kwanga umuhamagaro wo kwinjira mu bintu bye yego kandi akabishyigikira kandi akabishyira mu bwenge akaba yabigwa inyuma niko nabivuga ariko nanone mu buryo navuga ko ikindi cyamugoye ni mituweli ku buryo byaje bakanayimwambura mituweli irimo amadeni bayimwambuye yasigaranye amadeni n'ubu hari ibitaro bitayishyurwa uburyo yishyuza uburyo yakorana uburyo adhesion abayizamo imibare ya pirate uturere twahimbaga imibare y'abaringa kandi urumva ari ministeri niyo yari kuriye byagezeho barimwambura bayijyana RSSB ubu niho irwariye nubwo bitarakemuka amadeni uturere dufitiye ibitaro ariko byibuze umurwayi aravuga yatandukanye yavuye muri mirisante umurwayi muri koma ubyibuze umurwayi aravuga aho ari nibura araganirira amusura mukaganira binagwaho w'umuhanga uzi no gutegura politike ye buriya nta n'uwamukingirizaga cyangwa abona wamukingiriza yarakwera iminaga uravuga mu kazi ukamuva mu zuba urumva yayoboye seneresi arazamuka aba PS aba ministri kukubona inyuma ye rero ndaho uri n'imirindi nkuko nawe abamubonaga inyuma bikangaga iyo mirindi nawe waryaragiraga hari nk'akantu yigeze gukora umugabo bita Kayumba nyakwigendera yapfuye mu mwaka Pierre Claver yigeze kuyobora RBC yayo urumva RBC ijyaho 2010 yagiyeho ni mu igazeti yo mu kwa mbere kwa 2011 bashyizeho umuyobozi w'agateganyo yari Kayumba ariko RBC ubundi ajyamo ntabwo yari umuyobozi wa RBC ajyamo harimo ikintu bitaga Labofare ndayizi Butare munsi y'umuhanda iba MPD medical production division sibyo yabaye division ubundi mbere yari laboratoire pharmaceutique yabaye division y'ukwayo sibyo haza na Kamerwa yego Kamerwa ndayibuka yagiye Kacyiru yabaga hano Kacyiru nayo iba MPDD medical procurement distribution nuko ikigo kirangura amasoko kimwe ni ikigo gikora imiti yego kikanayikwirakwiza ni ikigo gikora imiti
ikindi ni ikiyirangura hanze ni diviziyo yo gukora imiti ikindi kiba diviziyo yo kuyitumiza no kuyitanga urumva ko ari bibiri yego ibyo rero byahitaga bikora icyo bita harya mu bigo babyita ngo cyari inite hari diviziyo ubwo ni inite niko gatoya departema bakoraga departema urumva hari departema diviziyo na inite ngira ngo departema rero yari irimo izi ngizi diviziyo ebyiri ariko uyu mugabo akaba yariganye na ntawe ukuri ryayo yarabaye minisitiri ntabwo biganye Kayumba bize bimwe ntawe ukuri ryayo yigishije Kayumba bize bimwe ahubwo bya farumasi bazi bimwe ni bamwe ni dogiteri muri farumasi kuri ntawe ukuri ryayo muri tagetize yaruguhesha agaciro mu farumasi na Kayumba rero ari ni nko mu bana ba Kayumba ba ntawe ukuri ryayo urumva muko abantu ni abahanga cyane ntawe ukuri ryayo ni nimero ebyiri muri leta perezida wa sena mugenzi we wa farumasi nawe ari aho muri RBC ari AI umuyobozi w'agateganyo ku itariki 8 z'ukwa gatanu 2013 inama y'abaminisitiri yashyizeho umuyobozi mushya wa RBC niya konfirima umazeho imyaka 3 by'agateganyo bashyizeho Mark Herand ni umunyarwanda ni umunyarwanda nyirumva ayo mazina ntacyo wayiyoboye by'agateganyo imyaka 3 ntibamwemeza Menemene Tekle na Operesi urumva harimo tekinike nyinshi ni byinshi kuko tuze gutandukanya ibintu bibiri niba uba muri minisante udakontorora RBC ubona niyo ntambara y'abaminisitiri na biriya bigo bibashamikiyeho minisiteri y'abapolitike n'ibipapuro muri biriya bigo hakaba kashi n'ibikorwa ni unyohoya ibikorwa ni kashi nyine ibyo byongera ntabwo ari kandi zicaye Minagri Lab Minedic Lab buriya bara abaminisitiri Minefra RTDA umva na How Rwanda Housing n'ibindi Tekle na Operesi yaryo buri za wasaka Minefra buriya biriya bigo minisitiri ashobora kwicara niwe bakaburara kuko amafaranga yose ibintu byose ari muri cya polisi iki n'iki zijya muri biriya bigo akajya abona abandi bariho bahumeka yewe yaheza kuka urumva RBC byasabaga ko gutegura neza minisante igategura neza ujya muri RBC ni ubuhanga cyane bukomeye uyu mugabo rero nuko yagiye ariko ntahawe mbere nyine ntahawe RBC ibyo ntacyo bitwaye kuko nubundi siye yari yibereye muri departema sibyo departema ye rero mu inama y'abaminisitiri nayo imbeba zahise ziyirya haje umudamu witwa Mukazayire Gaju Cherisa niba ari Cherisa yego haza ikintu bita MPPD nicyo cyitwa Medical Procurement and Production Division Procurement and Production gihita gihuza cya kindi Kamerwa yari yabaye cyo gihita kinahuza cya kindi Rabafari yari yabaye cyo sibyo urumva tekinike imwe wa mugabo urumva unity ye birasenyutse irabuze ntago hagira unity ya division imwe kuko unity nako ya departema byibuze ni division imwe cyangwa ya nebyiri kuzamura yego aburiramo departema ye ubwo imbebazi bazirayiriye ibivuye ajya he mu rugo aya yahise ataha yagiye kwigisha kaminuza nyine kaminuza nyine yavuye muri RBC yavuye kuri kaminuza ataha kuri RBC yavuye muri inzira ijya kuri RBC yayibagiwe gutyo yavuye muri guverinoma centrale nako urumva icenga baryita takire muri ruhago bakuvanaho baro nuko umugabo yatashye nyakwigendera Imana imuha amahoro n'umugisha yego rwose ari n'umugabo mwiza diviziyo ye bayimusenyeraho ntiyaba confirmed mu kwibara RBC yarayoboye imyaka 3 umuhango urangira gutya arataha kandi noneho n'uwabaye confirmed mu kuyobora n'uwashyizwe mu kuyobora RBC nawe acibwa intege bamuhaye deputy umwungirije ni nk'ijisho ry'umuturanyi yego
birumvikana kandi umwungirije ntiyagaragaraga kuri organigramme ya RBC ariko no kumuhemba byarayoberanye icyo nicyo bita ku imbaraga buryo binaguha navuye uwo mwanya wavuyeho na ariko sibyo iki gihe umugore yarashoboye rero uretse wumva uko bitondeka se iki gihe kandi Rabofari urumva Rabofari yari diviziyo kwayo sibyo isenyewe mu yindi diviziyo abakozi bayo ibutare baramangama imiti yakoraga babura ibikoresho yarabasuye baramuganyira twabuze ubushobozi nta mafaranga tukibona diviziyo yacu urumva diviziyo yahabwaga bije ukwayo ubu none bari guhinda diviziyo ari ebyiri ngo imwe izahindi imwe irarangura indi iraproduiza icyari gisigaye mu kuvangura irondo n'ibisambo kwari ukureba irangura nikora ni iyihe ifite inyungu ku muntu waba ashaka kugira icyo acyuramo ku muntu oya turebe ku muntu no ku gihugu oya igihugu cyihorere ku muntu waba ashaka kugira icyo acyuramo muri rusange reka nkubwire Rabofari yakoraga imiti 32 Rokarumo harimo serumu zikoreshwa zose hano mu gihugu harimo imiti nibinya harimo ibinini bisanzwe bya gakondo by'ikintu 32 mu gihugu bakoresha ku giciro cyiza harimo amamashini CTB yari yarayivuguriye kuva muri 2000 ubwo ni coopération technique belge yari yarashyizemo amafaranga atabari ko bari bafite imashini zo ku rwego rw'uruganda rw'imiti bien sûr n'abaganga babikoramo babizi binago yarabasuye bamuganyira ko nta bikoresho bafata kibasha gukora hanyuma asiga babwiye ngo mukinge mutahe kigiye abasura barasigaye bakora imiti ibiri gusa oya we nicyo gihe baramuganyiye ati nta kintu turi gukora diviziyo yarasenyutse ati mukinge mutahe u Rwanda rusigara rurangura serum gusa se rusigara rurangura n'ibice ejo bundi muri ari n'utuntu turahure bakita tibesek tugirana byose biva hanze tugirana ibibazo n'ubugande ejo bundi igihe dufunga imipaka serumu zarabuze hano mu gihugu hari amapuvura amwe namwe yabuze serumu ariko yoze tujye dukomoza zirangurwa nka Urgence nkuko twigeze kurangura essence reka nkubwire mu Rwanda ntabwo ari binago wenyine mbona hari gahunda yo kwimakaza ibiva hanze turabivuga made in Rwanda bakayizwa babiririmba ariko ibiva hanze nibyo habari ibiva hanze bifite inyungu ku muntu epfa ku gihugu niyo mpamvu ibyo bintu bibiri warumbwiye kugereranya ku muntu ku giti cye niho hari inyungu ariko ku gihugu ni igihugu none si iki gihe abarangura serumu abacuruza imiti kuyo bazanaga hiyongereyeho n'ibyo hahise haza n'utuganda dutoya tuzikora ubu none turi gutaka gukora inganda twagombye kuba dukora uruganda rw'inkingo ariko tudahereye kuri zero cyo kuza ngo ntuza muri y'inganda ngo hari uruganda rushaka kuba ruri hafi rukora izo za TBC kutwo tuntu twifashishwa n'utwifashishwa ntabwo ari imiti ni ibikoresho byifashishwa n'ubu imashini zirahari uwashaka kurubyutsa yarubyutsa rubinago yaravuze biraba mukinge tuzajya tukoresha barakinga abakozi bazaga hano kota izuba kuri RBC nta kazi bahaza abantu babyumve ntabwo ari we wenyine hano mu Rwanda twishimira ibintu birimo gutanga isoko kubera inyungu z'umuntu ku giti cye so iyo utumije utanga isoko ry'ubizana akagira icyo kugenera ariko uruganda rwiyahiriye imiravumba rugaterateranya rukazana penicilline rurya wiki si imiravumba bahiye ku musozi urumva kareke ibintu byo gutanga amasoko en general reka bivuge ibintu byo gutanga amasoko niyo mpamvu wasake igira ibigega byinshi bitarimo amazi gutanga isoko ryo kubaka ikigega ni ikintu kimwe ubundi yenda no kugira ngo tugire amahoro neza tukwiye guhindura itegeko gute minisitiri ugiyeho bakamwizeza imyaka azamaraho uko byagenda kose cyangwa banamuhemba ukoze iperereza ku baminisitiri bagiye bakora imyanzuro ikweze neza sibyo ikweze neza imudodeyeho cyangwa agashyiraho polisi imudodeyeho wasanga ahubwo twarabarame ahubwo se ntabwo proposal yawe ntabwo ndi kuyemera ubundi ukurikije minisitiri w'u Rwanda nta nahurira n'amafaranga nta nahurira n'ibisa nayo kandi arayashaka ko atazi ariko ari yaranja akagira ahurira nayo arayashaka ko atazi igihe azamaraho sibyo ni nk'ibi by'abameya na meya ntawahurira n'amafaranga ariko kwicara uvuga ngo turu du Rwanda itayi sinzayirokoka kandi nzazira icyo undi wese yazira
n'uzasimbura azaza atakindusha. wari ugeze ku unyibukije umujyi twifeje wakuweho ngo ufite ideni rya miliyoni 200 hafi igitifu w'umurenge rya miliyoni ngaro yafatiye miliyoni 38 ahandi 74 ahandi miliyoni 100 ziki ntabyo wumvishe muri Kayonza ariko hariho rubaka ibitaro se byo bya ayo yose so afite proposal yawe reka ngubwire kuki ubundi ministeri nk'ikigo kitagira plani y'imyaka runaka aho kugira ngo buri mu ministeri azanyibye ibyo tukunda kuvuga na za Minedike giye tutangiye kuvuga ireme ry'uburezi buri mu azanibye kubera ikibazo dufite nta ministeri dipura tugira kera yabagaho ariko ntago wafata ministeri ariko planification irimo ntago wafata planification ngo unagire bije buryo ubihaye umuntu imbaraga niyo mpamvu abihindura uko ashaka muri Minekofine iyo ntuza yigeze kubaho ngira ngo uyu PM dufite ministre w'intebe dufite yigeze gukora muri Minekofine yitwa umujyanama wa ministre mu bya planification yari nka system ministre nyine urumva na assistant numva system okay ushobora kwasi gutanga assist nutsinda igitego bikamunanira nabyo nibyo sibyo so rero twemerana n'ikintu rero kibazo cyabaye ministante kiri mu ministeri menshi yose ujaza nibye ujavugurura ibye kuko nta plan igihugu gifite kubera iki nyine dushyiraho ibyerekezo na implementation izabyo tukagendera muri haguze kugira ngo igikorwa cyitirirwa umuntu kandi ari icya leta ahebwa ibya leta ministeri ari ya leta inza ari ya leta nono kuki bitahari ngo umuntu ajya asanga plan deja ihari habipfira he twagombye kugira iy'amafaranga ministeri ya finance tukagira na ministeri ya planification iyo ministeri ikajya inareba ibyerekeza igihugu cyafashe tubigezehe igatanga raporo sibyo ni iki twahindura nk'ubu hari ibyo twaplaninze kubera covid bigomba guhinduka ntabwo bambwira ngo ibyerekezo byose twari dufite tuzabigeraho kandi turi mu rugo nabyo kuguza ya kawunga twagombye kuba tuyihinga ariko na plan yashoboraga kubaho iteganya ikintu cyaza nka covid uko bizagenda byo biragoye cyo cyaratugaye ubwo kibaye guteganya icyorezo nabyo birashoboka iyo planification ariko nk'ubu Minaroke ashobora kuza akavuga rwose tujye mu rugo kamaza ese mugereranya ikigeranyo cy'amafaranga tuzahomba kingane oya ministeri y'ubucuruzi iyiguma mu rugo tugiye kujyamo irahombya turaza guhomba ngana iki shakaba yabikubwira simbi hano ayamenye ntabyo buze ni ari muri press conference ayamenye yadushumura twese ariko Rwanda Revenue ayo izinjiza aguma azamu icyo nacyo gikimenye ibyo byo nyine imisoro yose ni muba mugomba gukora urumva anyway mu guhiga amafaranga abura nk'abaministiri ikintu bita Clinton Foundation urakizi ndakizi gifite n'ibitaro za Rwinkwavu urakizi Partners in Health Clinton Foundation yego urayigeze kwishyurwa foundation bivuga cash yigeze kwishyurwa miliyoni 300 zibya foundation ni umuryango iyo miliyoni 300 kuyumva zo kura logiciel ikoranabuhanga ryabaringa mu gucunga ibikoresho muri Minisante ryari ryabaringa aho niryigeze rikora ari amafaranga ntiyagarutse kandi yagura ayo ngayo hari hagati ya miliyoni 50 oya da wivuga bamaze kwigisha ku isoko yari hagati ya miliyoni 50 n'ijana bayigura 300 ntiyana isoko memorandum of understanding yari MOU memorandum of understanding buriya mu MOU nanjye nka ministry ubutabera ashobora kumumagara mujye mukora inkuru ku butabera tukagirana amasezerano bakandemera ngataha cyane nta kibazo rwose ariko kwera ubujura bwakorwaga aha niho muri za MOU niho abaministri bari basigaye bikenurira leta yarazihagaritse ubundi se mbere byari byagenze ariko ziko ngiye ntabwo nari ko leta rero burya igira utudirishya abo banyura he buriya karege ikibi ni ukuba muri leta idafite ubushake bwo gukora icyiza bwo gukosora ibibi sibyo kuko abantu ku giti cyo bashobora gukora ibintu kandi biyitirira leta kandi banakomeye muri leta aho rero nicyo ari members ba leta ariko
ntibayigemo nk'aba leta bakayigemo ku giti cyabo nacyo kiturinze nacyo kiturinze yaba ari rubanda twese yaba ari ababivuga gutya ntabwo ko muvuga ibi n'ibi mubeshejweho n'iki ni uko leta ntabwo ari mbi leta ifite ubushake bwo gukora icyiza ariko bayica muri humye irondo ryivanga n'ibisambo ariko aho nyine niho muri rangaje isanzwe abantu batakwiyumvisha bazi ko leta idahumbya igenda itaryama donc rero ibisambo bicaye birashoboka ku ngoma ye nibwo twumvise imanza by'amafaranga ya Global Fund yego ariko ku mbaraga yari afite birahosha ingoma ye niyo yabayemo ibintu bijyanye no kunyereza cyane amahugurwa y'abaringa abantu bahimba amarise ngo twahuguye abakozi ngira ngo hari kesi ya Gahini ibitaro bya Gahini ku ngoma havuzwemo saga ya kashi yaba kwa auditeri asora inzitiramubu zitazapfuye inzitiramubu ibihumbi birenga bitatu ariko ubwo gusa zari nyinshi zari ibihumbi 300 zari z'amamiliyari n'amamiliyari biravugwa torasakuza za Kirehe baratubwira zitujuje ubuziranenge bati buzisubiza waziderivarinze yari indese bavuga kampani y'Inyamerika ziba zakorewe Musanze muri bavuga ko ari kampani y'Inyamerika abantu bakavuga ati ariko si iyo kampani livrezo yaraje nta wabisubizaho bakaduha ibindi kumba abandi bakavuga ko bishobora kuba byaravuye muri sopirwa imwe y'ibireti yari kiriya Muvunyi cyangwa ari ya Horizon sopirwa mbere ya 1994 yitwaga Opirwa Office de Piletre au Rwanda noneho nyuma ya 1994 kubimanaging ibanza kukomeza iri Opirwa ariko idakora Muvunyi avuga ati ariko mu bukonje ndahashobora urumva ajya ku investisa mu Ruhengeri amahoteli hahandi gutya hejuru mu Kinigi na gutya na za Nkotsi na Bikara arya ni Muvunyi uyu w'umureyo irindi ryo Paul Muvunyi noneho Uruhengeri avugaragaza yerekana ubushake ko arushoboye mu bukonje n'imirima y'ibireti Opirwa barayimuha yishyura amafaranga ariko yari asanzwe hamenyere kuko iriya hoteli yo mu Birunga yari yarayikodesheje na leta abanza yarishyuraga nk'iry'itanu cyane na Opirwa nabwo ayijyamo yishyuye amafaranga yitwa ya stock yitwa ko abiguze byose ariko amafaranga yari yatanze nyiraho ni nka miliyoni 100 sinzi urubanza bwigeze kubamo yari aya stock y'ibirimo ariko deja n'imirima yose aho za Mutura aho za Kabari aho za Kinigi aho hose yitwa ko ari ikire ubutaka bwose bwakurikira abarabyeyi gukanye basaragenda none sinakubwira noneho nyuma ariko nta production yari afite bwari uguproducing umushongi akawohereza hanze nyirango noneho haza kugira ngo bize gutangira gukora ibintu bya consomable mu gihugu nibwo hinjiyemo Horizon ariko Muvunyi yatangiye kwimanaginga ku buryo butishimye kuvuga zira mustikeri yego niho zakorewe ni muri iyo transition ntago ndi sure hagataho ariko ikigo ni kimwe oya gusa niwe tutari kumva si cy'abanyamerika ni made in Musanze oya raporo yandika ko ari abanyamerika bazitsindiye ureze mu Rwanda niho abanyamerika batanga sous-traitance simbize mu bintu bimwe na Muvunyi yapfuye n'abari bamuhaye ibyo bikorwa harimo no kunyereza imisoro Rwanda Revenue kabona umushongi winjiye toni zingahe wasohotse ariko bavuga ati umusoro wabyo uri hehe ubwo niko bagiye inama nibyo hagiwe inama na Horizon yinjiramo ubwo niba zari aho ngaho ubwo tena irondo ryari ryongeye kwivanga n'abatari abanyerondo n'abacana mu bya Global Fund iriya dosiye ya Global Fund yari iremereye kuko hari nk'abitwa ba Nafutari bari abayobozi ba sante muri Gisagara ndamwibuka yari directeur wa sante cyangwa yari directeur uriya mugabo bavuga ko ngo yishwe na moto urabona dodane zo kuri kaminuza kuri bande urenze kwa wariraye yego
munsi haba ikibuga abadive bacukuye n'ikibanza cy'abadive hari ngira ngo bigiraho imodoka uvuye kwa rero bibanza kuri zamuzamu ku gakiyosike k'abasilamu cyangwa ni kagihari kwa Sebukanga okay kugifunguza urahabona abazi kuri zamuzamu munsi haba ikinogo abantu bigiraho cy'ikibuga bigiraho imodoka ngo moto yamubiranduyemo harya muri kiriya kibuga arapfa gushaka kubihuza gute na directeur wa bari bita sibyo umuryango uvuga ko yishwe uganire nabo bakubwira ko yishwe ariko raporo y'abaganga na polisi oya ubwo yakoze impanuka ya moto yaravuye kuri Boni Konsili hari amahugurwa ya Boni ya ntuza ya Global Fund andi makuru akavuga ko basanze machine iri format yarayisize kuri Boni Konsili yaragiye yaratashye igisagara buri bucya akagaruka kuri Boni Konsili yaratuye yitwa Ikibirizi urenze mu irango yaratashye ariko moto na retroviseur ntiyamenetse niwe wari utwaye nta kintu yabaye ariko si we wenyine ngira ngo hari n'undi waguye ibyumba mu gahoteli kari inyuma y'itanka y'amazi umanza yarayoboraga Ruhango ibitaro bya Kinazi ngo wateguraga n'ubukwe nawe basanze byarangiye ibyumba harimo ariko se kandi umufiyanse ntiyavukaga ibyumba harimo dogiteri w'Ikinazi umuyobozi w'ibitaro bya Kinazi utavuka ibyumba utafite akazi yaje muri hoteli ajanywe no kwiyahura gusa umusore warushinzwe amasoko muri RBC yarashinzwe amasoko mo oya amasoko abazi kuri kaminuza bazi umukonari wahabaga wagendeshaga agakoni y'icumba muri iyo myaka ubwo afana cyane kuva muri za 2 kuzabo yari umufana cyane wa basket na za volley yabaga ahanganye na za kiyo zazaga gukina nuwo ngo niwe wari dafu yarashizwe amasoko muri dafu no gushingwa amasoko biratandukanye yabaga mu office muri RBC byagenze bite yakoreye impanuka muri rompu i Remera ya moto y'imodoka rompu i Remera mu Giporoso nawe yaratashye ayiwe nawe yaratashye warushinzwe amasoko muri RBC ofite ari imfu muri kiragiye zagiye zibaho ukabona hari abahunze hari abafunze nk'wari directeur w'ibitaro bya Kabutare ngira ngo bafunzwe ari nk'aba ni dossier ivugwamo abantu 3 cyangwa 4 bagomba kwishyura miliyoni 200 kibazo ukuntu baba barazi ntuza gahini nakubwiraga gahini yo nakubwiraga bafunze babanje gufata 3 baraburana ariko ngira ngo hari umwe deja ukirimo wari ushinzwe niba aramahugurwa niba arabakozi ariko wakoraga urutonde ko yahuguye abaganga bitarabaye amafaranga menshi yari afite imitungo myinshi za Musanze na Rubavu ariko aho yabereye umuhanga buriya nibyo wamugani nongere kugarukire ko na leta hari igihe ishobora kunyurwa muri humye amaze gufatwa yakoze divorce n'umugore imitungo yose ijya ku mugore ubu afunzwe nka insolvable nta bushobozi bwo kuba ntacyo yabazwa ngo akibyo so ubuhanga niki reka da karege ubu n'abantu bari kwiba ubu hari ibintu ugomba kwitondera turi kwinjira mu isi ya VAR VAR ari byo niki ni video wate video assistant free icyo kintu ureba mukareba icyo utarebye bimwe umukinnyi akandagira undi bimutsindisha igitego akaboko kuzongera kubibona ubu uzajya urya icyo waruhiye na hano se VAR hari mu micungire y'umutungo karege ukurikije ICT hari uko ibintu bizagenda bikurikirana ubu bantu ntibari kwiba amafaranga batazi n'icyo bari buyamarishe umuntu ariba gusa kuko kwiba ari umuhamagaro hanyuma se ukajya muri VAR ntabiheza ashobora kubiheza ako ntazabirambana kandi uwo guye yaramaze kubyandika ku mugore none se ubari ari gereza none se wanywa icupa nk'icyayi ku kasiparaza nk'abandi ariko abantu be bariho neza n'umugore we yakuda oya icyo nshaka kukubwira iyo VAR ntabwo yakoze akora divorce kandi akurikiranwe n'urukiko none se iyo divorce yuzi bigana nazo gukeka ko match izarangira gutyo gusa ntabwo izarangira kuko karege bureka barahambivugiye ikintu nemera sibyo kugira ngo uzibe bitunge ukorera muri leta keretse iyo leta ifite ubushake n'umuhamagaro wo kwiba nayo oya yo ntayibaho ifite ubushake oya hari leta zitabyitaho buri muntu ari leta oya hari leta zitabyitaho umuntu ku giti cye ubwe ari leta
ubusa burugumesitiri bangaye bambuye abantu amasambu okay kandi agakomeza akaba burugumesitiri imyaka 5 ukamwiga muri primaire ukazamwiga muri segonderi kandi ibintu byose yarihaye nta kibazo afite ukwiha ibintu byagize bigashira ukiha n'abagore n'abantu yasaba gusa n'abantu n'abagabo babiha buze buri wese ari umugore meya baye ari umugore yakiha n'abagabo oya kamene kandi bibaho attention ntabwo ari ukubera wenda ngo turi gender sensitive n'abagore b'abategetsi biha abagabo yahitamo nk'uko n'umugabo ahitamo abagore rero icyo nakubwiraga ni uko iyo leta ifite ubushake bwo gukora icyiza ushobora guca muri humye ukiba ushobora guca muri hamwe ukagira gute ikintu nari kubyemerera iyo adakora divorce agatsinda urubanza nibwo nari kwemera ko yabaye umuhanzi yakoze divorce anatsindwa urubanza arafunze nanavamo n'ubundi ushobora kutarangira gutyo itegeko rigaruza imitungo kiriya tegeko ubu ni icyaha kidasaza ikindi cyose azatunga oya na divorce babisubiramo yorora ihene oya nibyo nkubwira oya umwanya uzaboneka vare zikora neza bazagenda bauditing umutungo umugore atunze barebe naho awukomoka kuko umugore ibyo yakoraga ntabwo byinjizaga nk'iby'umugabo yakoraga ariko ibyanditse ku mugore for the moment bikubye nka 5 ibyo akazi umugore yigeze gukora yaba muri vare imitungo iri Nyamusanze imitungo iri Rubavu ku mugabo wakoraga igahini uvanyemo n'amatike ya navete ziva gahini zijya Musanze ntabwo byavamo ibintu umugore ashobora kubura navuga ko ari abagabo bamuhonze kurabizi bira ntibigira TVA ntibigira bamuhongaga ikibana n'umugabo okay icyo shaka kubwira ari n'abandi ikigaragara cyo nuko impamvu tubizanye ku ngingo y'uyu mubyeyi Agnes Binagwaho nuko ku gihe cye ututuntu izo game zarabaye wigeze manzari n'umuryango wigeze kwandika inkuru y'uburyo kugira ngo ubone akazi ruswa cyane cyane byabaye mu Nyaruguru na Gisagara abakozi nk'abangadiane gusa nawe yagezeyo ntabwo wajundi wageragayo yubakaga network ayi voilà nk'ubu reka ngurundi rugero niba tuvuga hari case y'imiti yavuye Kamerwa ishaje isigaje nk'amezi 2 ngo irangire urabona niba Binagwaho yavuyeho mu kwa 7 2016 uko kwezi nibwo ibitaro bya Ruhengeri byakiriye utwuma bifashisha mu gupima utwo bita ngo ni tube sec duhagaze miliyoni 6 tugera mu 100,000 twararangije igihe dusigaje amezi 2 ngo tube expired kandi 100,000 ntabwo ibitaro bya Ruhengeri byadukoresha ngo dushire ubu baratwitse ariko mu urubanza rwabereye i Nyamirambo abadamu batanze ibyo bikoresho bigaragara ko bari babivanye ahantu byagomba kujya gutwikwa none donc uruvuga ngo wabibahaye yagomba kubitwika ni nayo barangiye isoko usibye ko batanze ruswa y'ibihumbi 900 umuvunyi yarabibonye sinjya mvuga ibihuha umuvunyi yarabibonye kuko baverishije kuri konte ya farumasi w'ibitaro ibihumbi 900 abagore bababajije bavuga ngo babanaga mu Kimina birangira aho vare ntizakora kuko ifo kureba Ikimina cyishyura 900 niba bakimaze bigiye kingana ibyo byose ni ibintu tuba twakagombye gukora ariko tukabura ubushobozi buhagije noneho bigemurwa mu bitaro komite ibyakira na farumasiye babihumugisha bahita bashyira muri stock ubu byaratwitswe ntacyo byamaze iyo mvuze ngo impamvu rero niba livrezo yarabaye mu kwa 7 ari no mwaka yavuyemo iyo wowe waruvuze ngo ibi nibi byabaye ku bwa Diane ntabwo byizwe uwo munsi Diane yabaye nome ni umuco wari usanzwe ubwo ako nabashije kumenya niba mvuze Musanze asanga Bushenge na Byumba na Kizigura oya twagiye tubona ibitaro byubakwa ugasanga aho incinerateur zubakwa ugasanga nta muriro zigira moruge zitestaye ugasanga ibitaro bifite moruge ariko imirambo bajya kuyicumbikisha i Kigali twagiye tubona aho ibi byuma ibi bya scanner incinerateur cyacyo gitwika scanner na mbere waruvuze incinerateur kuko nazo auditeur general azivuga twagiye tubona amascanner agurwa akaza abatekinisiye bo kuyakoraho ariko mu kuyakoraho ugasanga nta nzu zabugenewe zo kwinstaramo
twagiye tubona imiti itavura yego itafite icyo bita molekile urabona nk'ikinini ikinini kirya cyiza mbona nk'uko warya ikijumba ariko burya ibivura ni utumolekile bashyira yego nyine bigeza no ku miti ya malariya idafite molekile bibaze ku buryo malariya abantu banywaga imiti ariko sitiri ntibakire ariko ibyo byose biragaruka ku bintu twigeze kuvuga donc ni ukuvuga ngo umuti wa mbere umuti wakoze umuti uwo minisitiri murabwira Bofari ngo ni mukinge mutahe niwe wakoze umuti Pascal Bofari iyo ibi bikora ikazana bitagira molekile bari accountable bakaba batumizwa mu nteko cyangwa bagafunga ariko kuba ari imiti itumizwa hanze kandi inteko itagihamagaza bwemeza birimo ndaza kukwereka twagiye tubona ibinya bidafata bimara abagore babyara gute higeze gupfa abagore Butare barapfa muri Faisal kwa Nyirintwaya ni Kanombe ngo ari maze imyaka babona birakabije ndibuka hari umuganga wakoze ubushakashatsi ntibuka amazina ye kw'icyo kinya asanga kirafite ikibazo barakiguteraga ntigifate uko bakikongera bikarangira udakangutse baragiteraga ntigifate bakakongera ikindi twagiye tubona karege twagiye tubona imiti mibi yinjira muri iki gihugu itavura kandi twamaze guhagarika Bofari oya yenda hari itari gukora ariko hari inganda zitagiye ziza nk'amaspeciality barahenze mu gihugu kandi so kwa kwibura bahagaritse gukora imiti nta uzi inyungu dufite ku miti iva muri Aziya ariko imwe yari mibi n'ubundi ariko imiti iratandukanye iva mu Buhinde niva mu Bufaransa n'ubuze neka natewe yo mu Buhinde ngo sinemere kujya muri New York oya cyese kibazo ye nigeze kurwaza umwana nari mfite twari duhujwe n'akazi arwaye igicuri ariko epilepsy acquise apana karemano ariyo yavanye mu ngaruka za genocide bamuhaga depakine zo mu Buhinde nkabona umwana nta gihinduka dutubije zo mu Bufaransa umwana abo muzima atera n'umupira arakira urumva ayo madiro kandi kwizina muri commande kwizina bavuga ngo turashaka depakine ntabwo babanditseho France cyangwa India ariko India igura kimwe cya gatatu cy'iyo mu Bufaransa ku mafaranga biroroshye ko uvugana n'uru ruganda sibyo oya byose umuntu ku giti cye umuntu ku giti cye ariko amahirwe ibyo yaruvuze by'abadepite babisura yari minisitiri uvuga ko minisiteri yanjye ntabwo ari nk'izindi zose yajyaga abibwira n'abandi bakozi kandi koko nabo barabibonaga komisiyo bazatoha yigeze kugenzura bazatoha Adolphe bamudepite wo muri pesi yakoze igenzura mu mawopito mu bibazo byavugwaga muri Minisante ivana ibintu basomaga ukajyana ibitunguru uri wikeka umuntu yayibona usoma ruzasoma pepa amaso akarukajya ni ibitunguru uriho cyangwa ni urusenda uri kuvuga ibitunguru nibyo bijya mu maso karira abadepite bari bayipanze kuri gahunda yo kwigwaho bageze mu nteko bayiburamo biga ibisigaye raporo barayibura yari yayigejeje yose bazatoha kumwe komisiyo nyine irangiza raporo iburira hese ni nk'irya rukarara imwe ajya ni ya mbere ni ya kabiri okay bayibura kuri gahunda y'ibyigwa Minisante yari ifite ibintu byinshi cyane ari naho hajemo ibintu byo muri Minisante impamvu bijyana mu bitunguru hajemo n'ibijyanye na deontology yo kumva ko ubuzima bw'umuntu ari ibanga bituma bakumira itangazamakuru niyo waba ugiye kureba ikimoteri bakavuga ngo mu bitaro nihinjirwa tuba dukumiriwe gutyo n'ibyo bindi byose barinda bohereza bazatoha abanyamakuru dufite mu turere ni benshi bagomba kuba bakabibonye ariko winjira bati cyane mu turere n'abandi abari mu turere ariyo n'abariyo bigenga ibinyamakuru bifite ubushobozi bwo gushyira abanyamakuru hirya no hino oya pana ku buryo permanent n'umuryango wakohereza Karegeya icyumweru kimwe mu Bushenge mu Rwanda bajya bavuga ngo nta noza ngo ntabwo ubwisanzure burahari ubwisanzure butagira amafaranga ntabwo ari ubwisanzure abarundi baravuga oya n'umunyarwanda wese afite ubwisanzure kurya neza abarundi abarundi uvuga ngo amashambara ati aya amanyamaterwa n'agashambara nuvuga iki agashambara ni umwenda
amanyamaneke kwindi nko kwirya kwimariga biterwa n'umwambaro wambaye nuko ubwisanzure biterwa n'ikofi none se na fete ni nabyo umuntu ubwo ubwisanzure ataguha amafaranga Minisitiri Rwakabamba niwe uzi neza ko Binagwaho atari minisitiri nk'abandi bombi baraba minisitiri kandi Rwakabamba ayobora Mineduc haryo bwaburaga ku mashuri hari dosiye muri Mineduc Minisante yohereje dosiye muri Mineduc y'abaganga bagombaga kwiga muri Amerika kujyayo igihe cyo kudepoza kirinda kirangira dosiye itaraboneka bihomba gutyo buruse zivaho hanyuma ikibazo gituritse barashinjanya ni wowe waradepoje wakurikiye Mineduc hajyaho komisiyo yakoze bukeye nama minisitiri yabaye nk'uyu bareba hagati ya Mineduc bashobora kuba mu nama ya minisitiri barize ku icyo kibazo yenda bakumva ntibakiranuka neza bashyiraho komisiyo yakoze bukeye igomba no gutanga imyanzuro bukeye yakoze bukeye itanga imyanzuro bukeye Rwakabamba avaho bukeye kubera Binagwaho nyine imbaraga oya si n'imbaraga gusa ubwo niwe wari mukuri yazikomoraga yego ni umuhanga ndabyumva avuga igifaransa ni nawe mu minisitiri watinze muri guverinoma ataravuga ikinyarwanda ubwo hasohokaga inkuru z'abantu bahubuka ku bitanda yego yarafite state minister uno mudamu aherutse kuvana Anita Asimwe mudamu nawe ntaramya sinzi ikibazo agira aya gukora imyaka yakoranye na Binagwaho ahubwo ararama arakomeye nuko byagenze nawe uriya Binagwaho twari tugarutse kugira ngo niba ubasha za vare zikwereka aho akomora imbaraga kuba muri guverinoma imyaka ingana kuriya ubwo duhere kuva kuri CNRS kujyana uhereye yinjira CNRS 2002 kujya 2016 avuye ku ministre ça fait 14 ans imyaka 14 utaravuga ururimi rwabuyobora uretse gato yahuriye henaro uretse se kubaza kugira ntabwo utaravuga ururimi rwabuyobora kandi uvuga ururimi ruva mu gihugu kitabanye neza n'icyo n'icyare kuri icyongereza yarakivugaga Binagwaho aya keshi numvaga igifaransa okay nacyo yarakivugaga ikinyarwanda bapfaga iki ikinyarwanda bapfaga hacyo yarazi yagiye afite imyaka 3 uzabaza ukuntu bambwiraga twigisha aho nigishaga imusha barambwiye bati uriya mugore yavuye i Burayi babwira donc kugira ngo babwira leta ko agomba kuba minisitiri kandi akagumana ruriya rurimi rwe kugira ngo bigaragare ko abafaransa batacitse mu gihugu Burundi kandi kuko bazagaruka kugira ngo niko abanyekongo bamwe yari interpretation y'abanyekongo wowe wayibonaga reka yavuye mu Gikongo afite imyaka 3 ubuhanga afite se kwiga ikinyarwanda byari kumunanira ubundi ntacyo yarazi gatandukanye ikinyarwanda cyo ku muhimi wacu nanjye ni nk'icyongereza mvuga ntaho nagikoresha mu nama cyangwa muri naho natumira yabonaga ntacyo kimaze navuga ikinyarwanda bakabasemurira bokabyara sibyo bokabyara nawe icyongereza cyanjye cyari nk'ikinyarwanda cye yavuze meshoni cyangwa nanesho umukene akamwita umuneke shoni cyangwa mente imyaka ingana gutya ni myinshi yarafite imbaraga nibuka ko umuntu abashe guhangana n'imbaraga ze ni meya wa Gicumbi ubwo aramusohoye mu nama yasuye Gicumbi Nyangezi cyangwa mvuye kure yasuye Nyangezi yasuye Gicumbi Nyangezi afite ibindi arimo abandi bashyitsi yakiriye yoherezayo vice meya ngo abe yakiriye minisitiri w'ubuzima wabasuye hanyuma minisitiri w'ubuzima meya ari hehe ntawe araza gatoya nyuma yagize ibindi ntiyabyishimira ati dutangire inama meya aje aramusohora ati meya soka get out meya arasohoka yitegereza abari aho bari bicaye abagitifu n'abakiri n'abajyana b'ubuzima n'ab'ibitaro mwumva ibyo mwuka wera bw'itoro twigendere bantu bandi ngabo zawe asigaramo wenyine minisitiri abona na timu ya minisante niwe basigaye muri sara abandi basohotse atumva ko nigenje karegera ntabwo yari umuhanga nibavuga abahanga ujye wumva Binagwaho yarasohotse afata meya ku kaboko ku rutugu oya ku rutugu wamusuzuguye ku kaboko cyangwa hano mu bitugu inyuma burya ku rutugu hano wafata uwo mureshya
munganya imyaka cyangwa poste yego yamufata ku bitugu ushobora kuhafata umuntu nawe mureshya mudirigi ibireshya ni ukuvuga meya minisitiri yaramanutse amufata ujyama ni nko kuba ngo jyama ukajya wifuza Nyamirambo baravuga ngo jyama ya ati sori kabisa ati samahani ati samahani sinzi kurakara gutya oya ati sori buriya byari bishemo nawe byakubaho uvuze ngo sinzi kurakara gutyo waba transfer responsibility zibibaye waba umushinje ntacyo ntabwo waba usabye imbabazi yavuga ati samahani samahani ni ukuvuga ngo ni ndi mu makosa samahani kabisa pardon ntabwo numvise ibyo baganiriye ariko geste zabayeho nibyo ariko bahise bagaruka bagiti bagatse mu inama iraba okay ako kantu ni sawa comme sirienete reka ndavuga ururimi rwe ni ariga ni nabyo kaho nta cyabaye nibwo buhanga bwe iyaba umuswa yari kwikubita kurira ve witagataha na timu ye yari guhamagara Kigali ati umumeya yansuzuguriwe muri aka gace agahita inzego zikahita zaza zareba muri VAR oya zareba muri VAR hari uburyo bubiri zashobora kureba muri VAR zigasaka amakosa nayo sibyo cyangwa se yenda meya kanabigenderamo arengana kugira ngo barengere icyubahiro cya minisitiri ariko minisitiri utari nk'abandi ariko nawe agatakaza ihango urarizi ndarizi hariyo bavu kirazira ko karege kirazira kurwana n'umuntu udafite icyahomba kuba meya yakweguzwa wowe minisitiri ukavaho ninde waba uhombye cyane ni meya utwaye imodoka miliyoni 60 televiziyo yayo n'ibihumbi 500 uri guhangana mu muhanda n'umumotari utwaye moto y'ibihumbi 300 udafite n'ubushobozi bwo kubusubizaho televiziyo wamuhaye inzira akigendera kirazira guhangana n'umuntu udafite icyahomba burya niko bavuga cyangwa nkawe gutyo ugeze mu igaraje umwana aragukandagiye umuteye irushyi agukuye iryinyo ry'imbere kandi ngo ninjye mpunzi we ntacyomba niyo wakuka iryinyo ntacyaramira ahekegesha hasigaye wasanga adafite n'ijya ahekeye oya niba atunzwe n'ibinyungu oya afite n'umwanya wo kwicara akabihekeye buriya nawe rero nibwo ushobora gusanga atunzwe n'ibintu bamira badahekeye nawe rero nibwo buhaga yakoresheje reka ibintu bidasakuza hataza birirwa bareba muri VAR na hehe dusiba closed gutya nameramo Nyangeza ahita yongera hamagara abagitifu bari bose basubira mu nama meya asubiye mu ariko ntabwo uransubiza ikibazo aho komora imbaraga twizere kuvuga mu masoko ibitaro karege minisante igira amafaranga menshi yego ku buryo no mu buryo harakora hari nayibi no mu nzego zo hejuru udashobora kuba waremera nabo bakakurinda muri politike yawe bisobanure neza sibyo kurindwa muri politiki nawe ukaremera none okay ndabyumvise sibyo ushobora gusanga muri position ziri strategique aha sibyo harimo abafite amakampani aremera nabo bakamurindira icyubahiro bakamurinda umwanya we bakarinda umwanya we uranyibukije icyo nicyo kiba uranyibukije hari no kubona imyanzuro gutyo kwirenza abantu kuri gukora umwanzuro wose ukanyura muri kabineti yasaga n'uhagaritse ushobora gusanga yenda n'inzira byo kabineti inyuramo harimo urengera inyungu ze ibyo byose birashoboka umwe ni win ni nk'uko umuntu wenda nk'umuryo wa ruswa wanga ko umuryango uzamwandikaho umuryo wa ruswa yagukodesha inzu kuri make kugira ngo utazamwandika ndabyibuka hari imyaka abantu bajyaga baha abanyamakuru amafaranga mu gihe cya munyandikire bagaceceka kuko nk'ibintu yakoraga nk'ibintu hari nk'idosiye yazaga muri minisante kati minisiteri buriya abeshwaho n'iki akutekereza inteko ikore dosiye ikore raporo igaragaramo amakosa yose igira mu nteko ibure n'abadepite bicecekeye none si ibitaro bya Kibuye na n'ubu uracyazurungutana wabyubatse meya yabigendeyemo Kayumba Bernard ariko wabyubatse company
ibyabyumba se ibyabyumba n'ubu ngubu ntawe uzi uko bimeze ibyo imirimo y'abandi kandi ibitaro bya Bushenge byakiwe n'ibya Bushenge byakuriye imirimo yakurikiranwe na kampani ni kampani imirimo yo kuyubaka yakurikiranwe na kampani kwa auditeri akunda kugaragara ibyakibuye ariko nagahomamunwa niko ifite imbaraga ubufite mbese na kampani yari ya mwene wabo yari y'umurinda ntabwo byemewe kuyivuga oya nzabireba mwa auditeri oya no byakozwe nawe ushobora kutayisanga auditeri general wayoboye ubwenge se sigaze ubwenge bw'isho auditeri ariko ibitaro bya ntabwo ari iby'ububura oya byihorere gusa bakoraga iyo mirimo baranamurindaga pana kumukorera uburinzi guproteje umwanya we umwanya wa politiki rero buryo ugiye kuvuga amazina n'iki burya ni bibi hari ibyo uburetse uvuga uziga uyu mudamu yari afite imbaraga ariko hari akantu twagize ariko buriya wakagira imbaraga ntabwo habura reka gubwira buri ikintu bita biyari ndagikunda biyari urayizi bose bakina izisigaye hari uburyo bazigabana ziba zifite amabara ufite ni imipira 16 hakabamo uwo mweru umukinisha n'uwa buraka n'umukara uwa buraka ubundi niyo nsinzi uwinjije imbere umukino uburangiye ubutsinzwe abatsinzwe nyine sibyo uwinjije nyuma imipira yose mwayirangije yawe wayirangije uhera ku yawe 8 ucitswe ukinjiza buraka iyo 8 utarayirangiza ubutsinzwe ntabwo ndabyumva aho ushaka kugana ndabizi abahanga ba biyari rero kugira ngo uzamutsinde keretse kuzagira amahirwe akitera buraka yiteye buraka atarakina atararangiza yindi 8 yiwe n'abaminisitiri bakomeye cyangwa abategetsi bakomeye akenshi usanga bitsinda buraka kandi ntabwo aho yiteye buraka ubundi yazize umukwe iki gihe mu kwa 7/7/16 hariho haba inama ya AU ndabyibuka yari bube kuri 15 bari Kigali kuri 15 roko abantu batari kwagerera rimwe abantu bagiye baza gake kuva kuri 12 abapereza bari batangiye kuza oya sino guturuka na ntuza no koreza protocol kuko uburyo wakira pereza ntabwo ari kimwe no kwakira Joseph Sabara mwakira oya navuga nka Joseph iwe mu rugo Joseph yari perezida twa Joseph Kabila Joseph nawe ni perezida okay yenda yari tugeze mu ex ndagapfa anyway inama perezida bariho baza umukwe we yambukiranya kumwe bafunze umuhanda Cortege urona hari itambo hirya cyane hirya yahise umukwe we yambukiranya umuhanda Remera cyane kuri umubyeyi yazize ikosa ry'umukwe ry'umukwe yase buraka koko ubwo abaye nka nawe niwe waremeye umukwe ko yaramuremeye uyu yazize ikosa ry'umukwe aramujyana urumva bahise bamujyana kandi ntabwo bari imfungwa nk'izindi babagomba gukora iperereza kareba ihene y'isokuru wawe yoroye ntizigeze zica umutware w'umwami imfizi yawe ntiyigeze imfizi yawe ntiyigeze yica burugumesitiri yakoresheje inama bakareba niba iwanyu mwera mwese baragenda barasanga rero ariko oya nyine byari bitaraho umumama ahamagara CID nyirabukwe wakoze icyaha ahamagara CID wakoze ikosa cyane tarabe icyaha ikosa ahamagara CID ati navuganye n'abakuru ni mu murekure umuhungu baramurekura umukwe abandi bakurikirana atari ko yaratashye byagenze gute yaraduhamagara avuga ngo bavuganye n'abakuru uribuka ko umuvugizi uribuka ko wari ukuriye CID icyo gihe nawe yamaze iminsi ataboneka atagaragara umuntu yarakubwiraga ngo arafunze akabataya cyane cyane abanyamakuru nibo bakunda kuvuga kandi yari inshuti yabo ntabwo ariko ni murokora kuri Badege nta naho wayihera baje se ikisi Badege n'imfura yatubaniye neza yaduhaye amakuru ku ngoma ye twabayeho n'aba bana bafunze ubu ngubu babaye iwacu n'abandi ku ngoma ya Badege ntawe ari kubafunga ushobora kuvuga ko Kabera ntacyo abamara oya ku ngoma ya Badege nibwo twakoraga ibibi byinshi
njye nari ntarakomera mu oya itangazamakuru karage nubwo twakoraga ibi byinshi badagera guhamagaraga iki kireke iki Igihorere, kihorere igihorere. cyangwa kandi gikorwa gutya. kivandimwe nakwimye amakuru ntacyo byaba cyangwa wayabuze uze kuza tuvugane yabona inamubangamiye iyi nta cyakorwa gute bategera pe yatubaniye neza no kumusimbura byari bigoye nuko hahise hazamo na covid rero urumva ubwo nuko byarangiye reka urambabara wari ugeze muri buje ariko kuri karite y'uyu mudamu mu gushaka amafaranga hari ibindi bajya bavuga ko twavuze Billington Foundation bavuga n'iriya ntuza partners in health ukuntu yaje bakavugamo umuntu ni Red Buffett umuntu w'umukire cyane wowe ubazanasho na za Bugesera hari ngira mu bintu bya irrigation parike ngo n'umudamu ariwe waba warabanegosiye birashoboka kugira baze gushora mu Rwanda birashoboka cyane nabira bitaro bya kanseri by'ibutaro ni university yigishamo ngari mpamvu umudamu ararikurura bese nibyaba navugaga ko iki ngiki nyine asoza ava muri guverinoma ni nka buraka yiteye wasangaga ibyo mwamuvuze ibyakozwe n'ibyagize gute ibyo yakoze biremereye rega ntitujya mu ijuru bazashyira no ku muza na politiki burabashyira ku muza uyu mudamu abantu benshi bamupingaga donc cyambere yari umuhanga akishongora no kuri kutavuga ikinyarwanda byagaragaza urumva utavuga ikinyarwanda ese utavuga igifaransa cyangwa icyongereza byabaga bibaye ibyo byose abantu barageraga ariko yari umukozi agakora nk'igishegabo niko benshi bavugaga nibyo bamugwanyiza ariko icyitwa kunegosiya kashi no wande kandi nagwa negosiya kashi utazi ubwiza bwayo utazi ubwiza bwa Yesu wari umva icyo bivuze uko yavuye muri guverinoma uzirana nazo yafunguje umukwe we mu buryo butagize kandi ku kintu gikomeye gisa n'icyakozwe ingogo umukwe yarafunguwe hajyamo wamufunguye hanyuma undi yirukanwa muri guverinoma ku itariki 12 z'ukwa karindwi 2016 inama ya AU yagize amahirwe yo kwitabira nka minisitiri yabaye adahari kuko urumva abandi ba minisitiri bagiye habamo amakomisiyo n'iki yabaye adahari binago hava muri guverinoma gutyo bayoboye kaminuza ya Global Health iriya ya Butaro ni umudamu n'ubundi ukiri mu kazi kiwe bisanzwe cyane rwose Madame Agnes Binagwaho njya nsoza iki kiganiro mvuga ngo erega nta nyesi ntabwo Agnes mu Bubiligi bayo yize mu Bubiligi